Red Blue JD. Mu kiganiro cy'uyu munsi rero turasoza amateka avuga ku mwami Kigeli wa kane Rwabugiri wategetse u Rwanda guhera mu mwaka w'1853 kugeza mu mwaka w'1895 tukaba tugiye kuvuga ku gitero cya nyuma uyu mwami yakoze iki gitero yakoze mu mwaka w'1894 kikaba kizwi ku izina ry'igitero cy'imigogo muri iki kiganiro turi buvuge kandi ku buryo uyu mwami yahuye n'abazungu ndetse tunavuge ku itanga rye nkuko bisanzwe rero muri cyo kiganiro turi kumwe na bwana Muvuna Nyambo Apollinaire vice president w'inteko izirikana yakoze nibyo koko n'iyo gitero cyanyuma Kigeli wa kane Rwabugiri yakoze koko icyo ngiye gukora nyuma ntiyagikoze yakibuyemo iki rero igitero yakoze cyabaye mu 1894 akita igitero cy'imigogo cyo mu nkore koko imigogo mu rurimi rwaho bari bagiye mu nkore bari bafite umutwe w'imigogo bakaba bari ingabo zikoresha imbunda za kera bashyirakamo urusasu rumwe bakarasa bakongera bagashyira mu rundi izo abanyarwanda bari bazizi ntabwo bazitinyaga ahubwo baranazisuzuguraga nta nubwo bazikoreshaga niyo bazifataga bazishyiraga ku ruhande zari zo kujya guhiga gusa inyamaswa ubwo rero igitero kijya kuba kugira ngo akimenyeshwe icyo gihe umwami Kigeli wa kane Rwabugiri yari yakoreye Muganura i Nyamasheke muri 1894 arangije uwo Muganura yatembere mu Bunyabungo kuko tuzi ko ku gitero cyabereye mu Bunyabungo cyo ku rusozi ikidogoro no ku rusozi yari yafashe umugabekazi Gahwijima Mugeni wo mu Bunyabungo ndetse ashyira ingabo mu Bunyabungo kuko ingabo zaho zaramubonaga zabona ingabo z'u Rwanda zigahunga bukeye ziyemeza kuyoboka abatware b'icyo gihugu bose bayoboka Rwabugiri ubwo rero we yarasigaye igihugu agifata nk'icyo ariko ku buryo bw'ingaruza muheto bwo ku muheto kuko atari yafashe umwana wari w'imyongoma yitwaga Rutaganda yari yimitswe akiri umwana ariko yari yashoboye gucika mu gihe bakoreye igitero ku rusozi batetse ku rusozi bagatera aho umunyugabekazi yari yahungiye bakamufata ndetse bakanamwica ubwo biba ngombwa yuko atembera mu gihugu cye cy'Ubunyabungo cyari cyabaye cye ku buryo bw'umuheto ariko mu gihe yari agezeyo nibwo yumvise ko habaye ikibazo mu Rwanda muri icyo gihe rero ikibazo cyabaye ni uko hari umwami wo mu nkore yitwaga Rwamigereka Ntare wa gatanu cyangwa Rugengeza sinibuka izina rye ariko nzi ko Ntare wa gatanu umwami rero ni Rwamigereka ariko bamwitaga Rugengeze wabo ubundi izina rye ryari Ntare wa gatanu Rwamigereka ubwo rero bashobora kuba baramuhaye akazina kandi kari ku ruhande ariko twebe tuguma izina rya barye bwite Ntare wa gatanu Rwamigereka icyo gihe rero muri icyo gihe akigera mu Bunyabungo indi mwamugezehe mumenyesha ko Ntare wa gatanu Rwamigereka yohereje ingabo zikamunyagira inka ze zari mu Mutara yari hafite n'urugo ahantu Mutara ariko urwo rugo nanone ndetse bararutwitse izo ngabo zo mu Nyabungo nako zo mu Nkore zasanze mu by'ukuri ntangabo zihari zibarwana kuko zateye agace ko mu Mutara kegereye iwabo noneho zitwika urwo rugo ndetse zinyaga n'inka zari zihari iyo intumwa rero yaje kubimenyesha Rwabugiri yari yoherejwe na wa Muhima ari warayobotse Rwabugiri twa Gasiribobo yari yarabotse u Rwanda kuva kera kuva na Rwabugiri akimiko umutware rero w'icyo gihe w'ika karere wo mu Mutara witwaga Kinyamakara wari ushinzwe kurinda ako karere we yabonye bamunyaze batwitse n'urugo rwa Rwabugiri ariko ntiyari anahari
yari yagiye ahantu agarutse asomva batwitse asanga aho rwabugira azemenyera ko batwitse urugo rw'adahari azabizira ahungira ahungira nanone iyo ahungira mu ngore mu baba n'inyine bamuteye ahungira kuri uwo mwami ajya gusaba ubuhungiro impamvu yamuteye guhunga murayumva nuko igihe nyine bahima batera gatarahari kandi ryo kosa ryari rikomeye ryashobaga no kumucisha umutwe imbere ya Rwabugiri. Rwabugiri ubwo ngubwo amaze kumva iyo nkuru baramubona yari igihangange mu karere yazi ko nta muntu ushobora kumuhangara kandi ko akarere kose karamutinyaga kiyaga bigari agaruka adakoze amaguru hasi avuga ati urabona umwami w'umunkore wanyubahutse kandi yarasanzwe ari inshuti yarigeze yari yaramuhaye n'ihema umwami w'umunkore yari yaramugabiye ihema ku buryo yagiraga ahantu bakarishinga yari afite amahema menshi akaba mu nzu ntabwo yari akiba mu nzu z'ibyatsi iyo yagiraga ahantu bagaca urugerero amararo ikiwe bamuteraga ihema yari afite umuntu ubishinzwe wari waravuye muri Tanzania hariya mu mushubi akamuterera ihema akaba arirya araramo. Rwabugiri rero yahise ahagarika izo ngabo zose zari ziri mu Nyabungo ziramukurikira azimenyesha ko zigomba guhurira I Gatsibo I karere ka Gatsibo hariya mu Mutara kugira ngo zihariho zihurire zifatira mugambi n'imihigo cyo kujya gutera mu Nkore kuziko yeteka bajyaga gutera abanye bakoraga imihigo bakaranywa inzoga bakavuga ukuntu nyine bazarwana badasubira inyuma. Kinyamakara we wari yarahungiye mu Ntare wa mutware wo mu Mutara yari yarahungiye mu kwa Ntare wa gatanu kumumenyesha ko akoze ishyano kuko abazi neza ko Rwabugiri ashobora kuzamuhitana. Ayo makabyankuru ya Kinyamakara kuri uwo mwami Ntare wa gatanu wari uzi yuko afite imbunda aramuseka cyane ati yewe ati nta muntu washobora ategera ifite imbunda ifite imigogo niyo mpamvu igitare bakise igitare cy'imigogo. Ariko abonye ko Kinyamakara mubwiye ingabo ze ko ari nyinshi cyane nawe yohereza umutasi Ntare wa gatanu Rwabugiri yohereza umutasi kwa Rwabugiri witwaga Munanika amubwira ati uhungireyo maze umumenyeshe ko nanjye nakumereye nabi kugira ngo ushobore gutata umenye izo ngabo ze uko zimeze koko. Nibwo uwo munyankore yahuye agiye kwa Rwabugiri amubwira ko amuhungiyeho ariko yaramubeshyaga yaraje kureba ingabo ze asanga ingabo za Rwabugiri ni nyinshi cyane ariko aramubwira ati umenye uko ntarafite imbunda. Rwabugiri aramuseka cyane ati imbunda zihe ati izo ngizo ndaziza ati bimwe barasa bakabashyiramo urusasu bakongera bakica akamara umwanya batararasa ati imyambi nzaba nishe icumi aramuseka cyane amutera ubwo yari abonye ko Rwabugiri afite ingabo nyinshi cyane. Ariko Kigeri ashimiye inama Munanika ati ni byiza kungira inama ati ubwo ngubwo biratuma nongera ingabo ko yari azi ko namugira inama ahubwo areka gutera nawe ahubwo ati yongera ingabo noneho Munanika agira ubwo ati noneho ndarikoza ati ndagira ngo aragira ubwo ati noneho niho gukoza akatsi mu ntozi noneho yahita yongera ingabo ingabo zibahabwa ati n'ingabo zagomba gusigara zose muzishirumba mbe maze tugende turi benshi tuzasige muri yose tuyinyaze. Nuko nibwo Munanika umunyankora agira ubwoba cyane ati noneho ndarikoze ariko nyine ingabo z'u Rwanda ziragenda zijya I Gatsibo ziritegura zifatana niho rero urugendo rwo kujya mu Nkore ageze imbere gato abona ni nyinshi cyane ajya ku musozi hejuru arazireba ahantu hitaru yabwira umugaragu ati buze nduru tuvuge ko dutewe ndebe ukuntu ziriya ngabo zisobanura babuze nduru agiye kubona abona ingabo zirisobanuye umutwe ku mutwe zose zifata uburyo bw'u Rwanda maze zigenda zigira imbere nk'izijya ku Rwanda abona ukuntu zishyize ku murongo zipanze neza agira ubwo bati ntararapfuye ariko nyine ingabo z'u Rwanda ziza kubona ko iyo nduru ari amakabyankuru nta cyabaye ari umuntu wasanze gusa. Abanyarwanda bari bazi rwose izo mbunda bazagera ntabwo babafite ariko baza ibyo ari byo byose Rwabugiri
kubera ko ntare yabonye bamugiriye munandikana ko yabonye ko bimeze n'abaraho ata ingabo z'u Rwanda wa munyankore ajya kwa ntare wa gatano ati witegura pfuye atahubwo hunga yaratuye mbarara ati hunga ati barakwica ati ingabo z'u Rwanda ati uko zingana ati ntabwo zikene ati umutwe umwe gusa uje waguhitana ati nta nubwo zikeneye kudazose nuko zitabize tarirwa bigere kabibonye arahunga barara arigendera ariko asiga ingabo ze zitwaga imigogo zimwe zirwandisha imbundi nyuma ngo zize kuba tega mu gice batega mu gice zibagusha mu gice zibice nuko abanyankore baratega barabubikira abubikira abanyarwanda abo nyine b'imigogo bari bafite imbunda nuko abanyarwanda baba kubitanye abanyankore bararasa abanyarwanda bavuze nduru bati ni muryame barati ni muryame niba mara kurasa muhite mwiruka mwafate pili barasa rimwe abandi bararyama ubwo bumvise babarase bahita bahaguruka bariruka babagwa gitumo barabafata barabicisha amacumu n'imiheto n'iki zambunda zibimva gusa nyine abantu 200 bose barahagwa ndetse bahanyaga n'imbundi imwe ngo yari nziza cyane bakoreye yari yumukwe w'umwami iyo yari nkizo ngizo yari imbunda yirasa neza ndetse ariko yo guhiga iyo nziza ngo ngushobora kubara nahiriye gurucushu yari bari niwo munyago batahanye yego icyo gihe abanyarwanda rero bamaze gusobanukirwa uburyo izo mbunda zikora bari bazi uko zikora noneho bati bari bazi ko yurashe hamara umwanya ushyiramo indi sasu ubwo rero bati niba rasa nimwe mbivuze niba mwabona muryame bararasa hejuru ubundi mwiruke muhite mwafata batarashyiramo izindi ibindi bipudure ibindi bituma barasa ubwo rero nyine byatumye baheshira abahima benshi cyane nyamara icyatangaje ngo hakomeretse umunyarwanda umwe gusa nawe witwaga Kaningo ngo wakomerekejwe n'icumu mu ntandu umwe gusa niwe wakomeretse ntabwo babyumvise ukuntu abantu bari bafite amasasu bakarasa ntibagire n'uwo bahamya kandi hanyuma niyo minwe mu mirwano hakomereka umuntu umwe kandi abandi bashize bose ahubwo rero ariko ibyo ariko byose we ntarirwa mugereka akomeje guhunga abandi bagenda bamukurikiye kuko tuzi ko icyo gihe nyine Rwabugiri yaragiye arara hariya mbarara urugo rw'uwo mwami wari wahavuye ariko hagurutse basiga barutwitse kuko niko byaba wari umuco wabo kugira ngo berekane ko bahafashe bagenda bakurikiye icyatumaga bamenya aho baciye rero bari baganye inka nyinshi zikagenda zibisanzu zibiryamisha ibiyange zari nyinshi cyane kandi hari imyanya myinshi amashyamba iki bakurikira aho zaciye bagenze nk'iminsi itatu ku munsi wa kane nibwo basanze batari mubone ariko mbere yo kugira iminsi ngo munsi wa kabiri baye ntararwa mugereka yarabimenye ko bamukurikira babonye inka bazagira batwika aho baciye bagatwika abandi bakabura aho baciye kubera ko udashobora kubona inzira byatsi babaga babitwitse bageze imbere bababuze barahunze bago bakomeje bagenda bajya mu gihugu hagati bakomeza muri Uganda bahanyuma ndetse baza kumenya barabwira Rwabugiri bati buriya iki ni igihugu kiri nk'abazungu benshi b'Abongereza kandi tuzi yuko umwami w'umujyanama wacu w'ikarago yatugiriye inama ko nta kurwana n'abazungu aturwanye nabo bashobora kukwicira ingabo nyinshi kandi rero bakaguhitana ati rero ubwo tumubuze twisubirira inyuma ntabwo twakubaye dukomeza ngo tuzajye kuhura n'abazungu aho bari kuko buriya agiye no gutabaza kuko icyo gihe hari koloni y'Abongereza kandi hari wagatanu we yari abizi ko ari mu gihugu cy'Abongereza utari ubizi ko ari mu gihugu cy'abazungu yari Rwabugiri niwe utari ubizi wenyine yari azi ko akiri mu gihugu cye kabandi bari bamaze kubimenya bo mu bari yabo muri amo ni ukuvuga ko icyo gihe Uganda yari yamaze kuba koloni y'Abongereza u Rwanda rwo ntirwari rwamaze erega abazungu bari baragabagabanije bihugu kuva muri 1884 kandi aha turi muri 1894 n'imyaka 10 buri iki gihugu cyari cy'Abadage turaza bari abadage bi azungu bari bayinjiraga mu Rwanda ariko ntibabimenyaga bari barinjiye
ariko bitari uburyo buzwi ngo bajye kubonana n'umwami. Turaza kubona ko muri uyu mwaka ariho ariho nyine umudage witwa Gotsina aza kubonana Rwabugiri rukageyo muri uyu mwaka amumenyesha noneho neza ko igihugu ayobowe na Sharangabo amumenyesha ko noneho rwose igihugu ari cy'Ubudage afite abangabo be ayobowe n'aba ari kumwe n'abantu benshi cyane bavanye muri East Africa kuko icyo gihe cyari igihugu cy'Abadage Rwanda rwo gihugu cy'Abadage ariko hariya muri Ankore cyari igihugu cy'Abongereza urumva bari bafite batandukanye bamwe bakorerwa n'Abongereza abandi n'Abadage ariko Abadage ntibakundaga kwerekana cyane bari bataratangira kwerekana ku buryo Rwabugiri yaragifite ubushobozi bwo gutegeka igihugu cy'uko yishakiye azi ko ari icye atarabimenya nta nubwo bazayimenya vuba kuko niyo banaza bakaza babona ko abazungu batembereye bakagenda ntibari bazi ko yabaye koloni yewe kugeza mu 1911 bari batarabimenya babimenye nyuma 12 noneho rero ubwo ingabo z'u Rwanda zibonye zibuze ntare zirigarukira ariko ubwo yarazirebaga batasi banyankore barabarebaga hirya aho baca baza kubatega igico hirya ndetse bigira inama yo kumutaka ku buryo bakwica n'uwo Rwabugiri bamwica ubwo rero baramuteze mu nzira ariko igihe bamuteze baza guhagarara gato ingabo z'u Rwanda zohereza abantu bamwe bajya gushaka inkwi abantu kubagomba kuharara bagiye mu ishyamba bahurira n'ingabo z'abanyankuri zifite nanone imbunda n'iki n'imiheto none ingabo nyinshi zirabarasa n'imbunda iyo zo mbunda zatumaga abanyarwanda bamenya aho bari bavugije imbunda abanyarwanda babyumvise bagenda batabara noneho bica izo ngabo zose ibihumbi n'ibihumbi bazimarira aho ngaho ubwo rero byatumye noneho babona ko batsinze burundu batembera hagati yabo y'imirambo umwami arabona ko yatsinze yihoreye ariko nta nkanyazi kuko inka bari bazihungishije icyo bashoboye gutana gusa ni ya mbunda nziza igenewe guhiga yacujwe umurambo w'umukwe w'umwami ngo witwaga Rwirangira imihigo yo nsinzi yabereye igatsibo kuko bahise bagaruka Rwabugiri yakoreye icyo gihe igatsibo ko gihe babituye umugabe kazi witwaga Kajogera nyina Mibambwe tuzi ko Rwabugiri yari yarimitse umuhungu we Rutarindwa ubwo rero babikoreye nyina Mibambwe wa gatanu ariko yari yarakiri Kajogera yari Kajogera ataraba umugabe kazi neza ariko yari umugabe kazi kuko yari yishyizweho na Rwabugiri Rwabugiri yakoreye umuganda icyo gihe agarutse muri Kamena 1995 hariya hafi y'Umurindi Umurindi ya Wabyumba ariko hashize akanya gato ngo Rwabugiri yari ikomereje bitahira mu Rwanda ageze aho bita Rugobagoba n'aha mu Nduga mu karere ka Kamonyi hari umuhimba waje kumumenyesha yuko intare wa gatanu yatanze Rwamigereka ariko atanze kuko hari ntabwo ari Rwabugiri bamwishe ariko baza kuvuga bati turamuhitanye ariko ntawe yibwira ko bamuhitanye kandi atari bo gusa kubera ko ibyo byose yari yatewe yari yanatanze aba yari mu gihugu cy'abakoloni b'Abongereza bahita bimika undi mwami ariko noneho ku buryo bwa gikoroni kuko bamushyizeho uwo mwami bamwimitse abakoroni nk'uko bimitse Rudahigwa bamwimitse ku buryo bwa gikoroni nyine ariko abo mwami bo muri Ankore kuva igihe mu 1895 muri kiriya gihugu ngiko uko byagenze iyo ntambara rero y'imigogo yo mu Nkore n'insinzi ya Rwabugiri Rwanda rw'amahoro
uyu Rwabugiri ariko nawe atanga muri uwo mwaka w'igihumbi magana inani mirongo icyenda na gatanu. Tugera no ku buryo yatanze, ndakeka twavuga n'uburyo yaje guhura wenda n'abazungu bwa mbere. Watubwira ubundi abazungu ba mbere bageze mu Rwanda? Hari abavuga ko hari uwageze bwa mbere ariko ngo yahagarukiye karagurebye, yanditse igitabo cyo gusa yitwa Speke mu gihe mu 1908 bamwita Speke cyangwa Sparke, John Sparke. Ubwo ngo yanditse igitabo ku Rwanda ariko bavuga ko yageze karagwe igihe mu 1831 ariko yandika ku Rwanda. Yandika n'ibintu byinshi abishya kwaza abamenye ko hari abatuzi n'ibyabajije ikarago akavuga ko yageze mu Rwanda. Ubu niwe bavuga ko yabeshye. Ubundi baba barageze mu Rwanda neza tuzi noneho tuzi by'ukuri yitwa Dr. Oscar Baumann mu gihe mu 1892 niwe yahageze, ariko ntiyabonanye n'umwami. Uwabonanye n'umwami ni uwitwa Conte von Gotzen w'Umudage. Conte von Gotzen, Conte ni titre yaba presi ikomangoma byo mu Budage. Hari mu kwezi kwa gatanu umwami ageze Sakara yamenye kugira ngo bize kuba umwami ageze Sakara yamenye ko abazungu bari kwa Gashushuro, umwami wo mu Bujinja. Ubujinja ni muri Tanzania. Twabugiye yari azi ko abazungu bakora imyenda imyenda kandi yuzu ko bazuba mu Rwanda imyenda yari kuva kera mu Rwanda abanyarwanda bari bazi imyenda kuva kuri iyo himaze impaka ariko bayikuraga yaturukaga muri za Bujinja bakayitesha muri hariya mu Gisaka ikagira mu Rwanda ariko ntibari bazi uko ikorwa. Rwabugiri rero yari azi ko abazungu bakora imyenda. None abatwari bo mu Gisaka bari bashinzwe kuzana iyo myenda bayicishije mu bayivanye mu Bujinja. Ariko tuzine ko imyenda kuva kuri himaze impaka yarazi ko imyenda ibaho n'amasaro ko Rwabugiri yamweraga mu kintu bita urusaro, ari ukuvuga icupa. Kera icupa babyitaga urusaro, icyo niho Rwabugiri yakundaga kunywera mu rusaro. Ariko iyo nzoga iri mu rusaro ikanyobwa n'intwari kuko we yabonaga ari ikintu cyiza cyane kandi kuko cyari cyiza ugereranyije no kunywera mu gicuma kitagaragara. Niyo mpamvu ibwami wasangaga n'amazina menshi ajyanye na masaro nk'uko bitwaga turira kuko isaro bayitaga urubira urusaro tukwandira witwa Gitukwandira yari uriya kigira ndabarasa ngo akiri umwana yitwaga Gitukwandira kuko nuko yari afite amasaro menshi cyane. Amazina yari ajyanye no kwerekana no kwerekana uko nyine abanyarwanda bakundaga amasaro cyane bakanayataka. Rwabugiri yari afite imbunda bitaga makoba zigera kuri 60. Tuzi ko twamenye mu gitero gishize ko Rwabugiri yari azi icyo ibintu byijyanye n'imbunda nazo zaturukaga aho ngaho muri Bujinja. Rwabugiri ubwo yari afite imbunda zigera kuri 60 izo nyine za makoba zo kujya guhiga inyamaswa, ntabwo azijyanaga mu rugamba zari zo guhiga inyamaswa. Yari afite 60 iwe akoresha bajya guhiga inyamaswa gusa mu mashyamba. So si ibyo kuba abanyarwanda barasobanukiwe n'uburyo izo mbunda zikora bari bazi kuzikora bazi kuzikoresha bazi ko zakenewe mu rugamba ku rugamba ntacyo zimaze zitesha umwanya abantu ahubwo bajya gushyiramo amasaza. Umwami Kirwabwire tuzi ko yari afite n'amacupa menshi cyane anyweramo yayitaga urusaro kugira ngo aguhere mu rusaro rwe agomba kuba uri intwari cyane ku rugamba cyangwa uri umutwaro ukomeye. Rwabugiri rero yari yarumvise ko abazungu y'Ubujinja bagira imyenda, noneho ibi bituma yumva akeneye abazungu, atuma kuri uwo mwami w'Ubujinja ndetse amwoherereza n'amasaro ngo aze kumuhera abazungu yo kumugusha neza yo kugusha neza abo bazungu, noneho azamwoherereza abazungu bazaze mu Rwanda kumuhakaho bajye bamukorera imyenda. We yari azi ko ari abazaza kumuhakaho, yari azi ko ari abazaza kumukoroniza. Atumwe ati rero umpera amaturo abazungu maze uzabazane bazizire nzabaha imisozi bajye bankorera imyenda. Intumwa za Rwabugiri zagarutse
zimumenyesha ko abazungu batabonetse ariko bamwijeje ko bazamutse bajya ahantu mu birunga bo bahitaga imisozi y'umuriro izo ntumwa zongere zubwira rwabugire rero ko abazungu ariko ngo batarwangwa ariko ibyo ngibyo ntiyabyemera ibyo byatumye yohereza intumwa ikaragwe kwa Rumanyika kumugisha inama noneho abami bikaragwe tuzi ko bari abajyanama b'u Rwanda kuva kera kuva kuri Ruganzu wa kabiri Ndoro umwami w'ikaragwe niyo yamenyesheje ko abazungu batarwangwa kubera ubuhanga bwabo bwo ku rugamba rukomeye ariko ko nta mwami bica yatabarwanije ahubwo babana noneho bagatwarana igihugu kiriho kandi Rwabugiri yemeye iyo nama y'ikaragwe nk'uko tuza kutubituza no kubibona kuko aza kwakira neza uwo muzungu yitwa Von Kotzene Kote Van Kotzene wari wambutse akagera aza mu Rwanda iyo atabyo ngibyo yenda hari kuba n'intambara Von Kotzene yambutse akagera muri Gicurasi tariki enye muri igihumbi kimwe magana inani mirongo cyenda na kane uwo Von Kotzene kuza mu Rwanda yari yabanje gusoma igitabo cy'undi muzungu mwene wabo witwaga Dr. Oscar Bowman wari warageze mu Rwanda ariko aciye mu majyepfo y'igihugu kuva muri Nzeri igihumbi kimwe magana inani mirongo cyenda na kabiri Nzeri noneho uwo Bowman yari yaraje ubundi aza mu Rwanda ariko avuye mu Burundi areba asura n'u Rwanda icyo gihe ariko ntabwo yageze ibwami ubwo rero Sharangabo yakiriye uwo Von Kotzene noneho muri 1994 muri Gicurasi urumva ko uwambe ubundi yari yarahageze muri 1992 muri Nzeri urumva ko hashize imyaka ibiri hafi imyaka ibiri noneho Sharangabo rero kubera yuko yarazi ko Rwabugiri yiteze abazungu yakira neza uwo Dr. Oscar Bowman na ko Conte Von Kotzene kugira ngo ashobore kuzamugeza kuri Rwabugiri Rwabugiri na ko Kotzene yari kumwe n'abandi bazungu batatu n'abantu benshi cyane ngo bagiraga kuri 362 uko n'abantu bari bamutwaje imitwaro ariko ngo yari afite n'abasirikare bagera ku 127 urumva yari afite abantu benshi cyane Von Kotzene niwe wamutwaje imitwaro ibyo barya imbunda ibikoresho n'abasirikare 127 uwari waje kubereka inzira abo ba kwerekeje Von Kotzene na Von Kotzene ubwe ngo yitwaga Mayirara Mayirara rero niwe nyine wari warayoboye na none Dr. Bowman Oscar Bowman mu Burundi no mu Rwanda yari umuntu nyine uzi igihugu azi kubatembereza agenda bereka ubwo rero noneho Sharangabo yahise afata abo bazungu batatu Von Kotzene nabo bantu be barabazimana babakira neza noneho ndetse ategeka Sharangabo Von Kotzene ategeka Sharangabo ko ari ugomba kumujyana akamugeza kuri Rwabugiri uva umwana w'umwami kugira ngo arinde yemera ni uko bari bazi ubuhanga bw'abazungu bari baramenyeshejwe n'abami b'ikaragwe ubwo umwami we Rwabugiri yibereye i Nyamasheke ariko amenye iyo nkuru ahita yerekeza ikageyo kageho ka Kingogo hari hariya aho agomba kwakirira abo bazungu ahitwe kageyo ubundi mu by'ukuri tumenye yuko Rwabugiri yahise ayo akurikira inzira y'ikageyo na Sharangabo nahise ayobora abo umuzungu Von Kotzene n'abantu be ikageyo twakwibaza impamvu atahisemo uyobora mujyana Nyamasheke ni ukubera ko bose bari bazi aho bagomba kuzakirira umuzungu bwa mbere mu Rwanda iko byari byarakozwe n'indagu zabo niho zari zarereye bivuze rero ko Sharangabo na Rwabugiri bari barateguye kuva mbere aho bazakirira umuzungu uzaza mu gihugu kuko urumva umwe ari Nyamasheke
wundi ari Rwamagana nyamara baza kumenya aho bagomba guhurira kandi ntumwa zagezeyo ntumwa yatumye zijya kumubwira zagiye zigahita zikomeza zigikagira kandi umwe ari ugomba gufata icyemezo aho bahurira umva ro yarazi icyemezo aho bagomba guhurira hakirika ndeke irwanda ibintu byose babagara biteguye bateguraga ikintu mbere bakavugana aho bazakirira umunyamahanga umeze utyo ibintu byose byari biteguye ntabwo bari bazi ubuyobozi barayo ntabwo bayoboraga kwitombora barateguraga ntabwo rero twatuke tumenya ko abantu n'abantu kurambere bacu bari bazi ubwenge ntabwo kandi nta mashuri bagiyemo kubera itorero gusa abazungu bakomeje y'ubugoyi birumvikana barangije ariko reka turebe mbere na mbere aho bahuriye bahuriye ikageyo arabakira neza nk'uko bisanzwe baraganira ariko ngo bahageze urumva bageze kwita muri Gicurasi ijya kurangira mu mpera za Gicurasi muri 1329 ngo bahava muri kamini itagiye muri 1994 abazungu bamaze kwakirwa neza bahawe undi muntu wayobora ubatwara mu bugoyi kuko bashaka gukomereza ngo bajye kureba ibirunga n'ibindi ariko baraganiriye bamarana iminsi itatu n'umwami ubwo rero niho tuvuze yuko u Rwanda noneho rugibaye koloni ku buryo buzwi ofisiyeri bumenyekanye kuko uwo ni intumwa y'Abadage yayoboraga yari umuyobozi w'u Rwanda patabizi yaje gusura umwami w'u Rwanda abazungu bikomereje y'ibugoyi ariko bavuga ngo bageze mu nzira ngo bahuye n'abajura ngo barabatera ngo ku itariki 13/16 kamena 1994 ngo niho babateye ariko nyine abajura barahaguye basize ubuzima ari benshi nibwo ndetse abazungu bavuze batari kugwa rwabugira ntiyabandi yadukize mu gica akatubeshya ariko rero bahise bamubwira ko abaza bisango ari hafi aho yamusobanuriye ko atazi ibyo bisambo aho byaturutse ndetse baza gusanga haguyemo n'umugore muri ibyo bisambo bamenya yuko mu by'ukuri Abadage batatewe n'ingabo z'igihugu ari ibisambo byari bije kwiba birumvikana ko ingabo z'umwami nkabisangwa bitagira abagore ku rugamba niko cyakirije abanyarwanda bituma Von Gotzen navuna yari kumwe na hari uwitwaga ngo Pritwizi Von barabara abazungu benshi ariko uzwi wari umuyobozi wabo ni Conte Von Gotzen ahanga afite utubazo wenda tw'amatsiko nk'ubu kuri ubu ngubu cyane cyane y'abanyarwanda babonye umuzungu akenshi uyu mubonye mu manda ntibikubuza guhagarara ngo uhindukire umwitegereze ibyo nko muri icyo gihe abanyarwanda babonye abazungu hari ubwo mwabamuzi uburyo babafashe nta barabatinye byagenze bite abanyarwanda ubundi si ukuvuga ko kuva kera bari barabwiye uko umuzungu ameze bari baramubonye ariko ubu uko babonaga umuzungu mu by'ukuri icya mbere bari barabishyize mu ndabo kuva kera ko umuzungu azaza mu Rwanda ariko bakavuga ko ari umuntu usa n'izuba abantu basa n'izuba abasa n'izuba kandi koko abazungu menye basa n'izuba urebye kuko babare barera kandi barara baragira umuzungu bwa mbere ngo igihe Rwabugiri yatumagaho babandi bagomba kumukorera imyenda ngo baraje baramubwira bati abazungu ati ko basanze abazungu bakagiye barafite ubwanwa burebure ati bagira ubwanwa burebure ati kandi ijisho ryabo iyo bakuregera itera ubwoba ati ikindi nacyo ngo iyo bavuze ngo bariya mu muto bakamenya ibitekerezo byawe niko wawe ku buryo Rwabugiri yababwiraga ati menye ndimbuvuga abazungu bataza kumenya ibyo mwatekereje ngo bavuge nabi abazungu bari barabagize ibihangage cyane rwose ku buryo n'abanyarwanda ariko mbereho bari bazi ko umuzungu afite umubiri nk'uruhinja yoroshye ariko nyuma baza kumenya ko bibeshye umuzungu atoroshye babimenye nyuma ikindi nacyo umuzungu bamubonaga nyine nk'umunyamahanga kandi bakaba bazi yuko
umuzungu kuri bo ari umuntu bagomba kwirinda bagomba kwirinda kuko ashobora kubatera ibyago ntago bamwe ntago bigeze bamushira makenga mu byukuri ikindi nacyo kubona uwo muntu usa n'izuba mbere baramusuzugura nyuma baza kumenya ko ari igihangange aho rero bagereye mu Rwanda ari abakoloni bakomeye noneho abazungu baza guhabwa agaciro gakomeye cyane abantu bazi ku Rwanda abantu bafite amajyambere ibintu byinshi bikomeye cyane byari bibazwe uko birumvikana nyuma baje kwiyerekana ko bafite amajyambere menshi ariko rero abanshi baba ntibashiraga amakenga kuko bari bazi ko ari abanzi babo uyu Van Gogh ni ahura na Rwabugiri baganiriye gute cyangwa habayeho no kuganira byagenze gute kugira ngo ubundi bavuga ko bwa mbere baramukanije kuko abazunguzi ko bahereza intoki iyo bahereza umuntu intoki rero baracugusa berekana ko banezerewe nyine yaramucugushije Rwabugiri nawe aramucugusa cyane amubwira ati wowe uracugusa ingoma yo gucugusa umwami wawe ko ari ugucugusa igihugu ahita yumvaga ko aje nabi ariko nyine ntibari baramubwiye ko agomba kumutinya arita aramwitondera ariko abona ko atari ikintu cyiza kuganira ko baraganira kuko hari abasemuzi bazi igiswahire uwo mayirara bari baravuganaga bari bazi abantu barabafite abasemuzi bari bafite abasemuzi sinzi ukuntu baganiriye ariko ibyo byose igiswahire cyo bari bakizi n'abanyarwanda bari bafite abantu basemura cyane cyane bavuye muri Tanzania uwo mayirara mayirara n'abandi bari kumwe bari bafite bazi indimi ndakeka twakomeza cyo kuri hari ibintu byinshi tutazi birumvikana ukuntu bagiye kuganira n'ukuntu bamaranye iminsi ingana ityo ntabwo n'ubundi byumvikana ariko nyine ubwo bafite abasemuzi ni nk'amarenga bacaga buriya kenshi na kenshi ibyinshi kwari uguca amarenga kandi bari bakeneye kuganira cyane icyangombwa ni uko we yari azanywe no gusura igihugu cye Von Gotzene kugira ngo amenye n'umwami uko asa aramureba abona ingabo z'u Rwanda yari asanzwe azizi nta kindi ntabwo baganiriye ibintu byinshi cyane birumvikana baganiraga se kimwe ndakeka twakomeza tureba noneho uburyo uyu mwami Kigeli Rwabugiri yaje no gutanga rwari mu mwaka w'1895 byagenze gute kugira ngo Kigeli Rwabugiri Rwabugiri atanga ni ibintu byabaje cyane kuko yari umwami w'igihangange kandi yatanze akiri muto umuntu watanze muri 1895 cyangwa 1895 yarimye muri 1953 urumva yaramaze imyaka 42 kandi yarimye amwe afite imyaka 10-12 yumva yarafite imyaka igira kuri 50 ntabwo arenza imyaka 55 umuntu w'umugabo rero w'umutwara ufite imyaka 55 abagikomeye ahubwo abageze gutwara rwose ya kuri gihe kuri iki gihe numva kandi birumvikana ya ntabwo yapfuye atinze urupfu rusanzwe turaza kubona uko byagenze Rwabugiri icyo gihe yari ahantu bita Nyamabuye mu Nduga uvuga hariya muri Muhanga amenyeshwa ko Rutaganda kwa kana ko mu Bunyabungo wa mwami wo mu Bunyabungo wa mwana wa Gahwijima Mugeni kandi ziko Rwabugiri yari agifashe igihugu ko yongeye kwigaragaza mu Bunyabungo ndetse ko yahagurutse yahagurukije Bunyabungo bwose ubwo rero Rwabugiri ahise afata ingabo nyinshi cyane nanone yambuka ajya muri ko gihugu kuko yari yamenyeshwe ko n'inka ze bazifashe inka nyinshi abanyabungo bazifashe Rwabugiri nawe yambukiye ku kirwa cyitwa Ibinja karakarwa niho yahitaga afabanza guca umwami yahise afatwa n'indwara y'ingubaguzi
naye ngo baguze no kuvuga umuntu arwara agahita yikubita hase kare agahita mirwa nabi cyane ubwo rero yahise bitera ubwo abari kumwe nawe bahita batumaho umwiru witwaga Rutikanga Rutikanga ari umwiru wimika hari habiru bashinzwe kurinda ingoma Karinga biru bashinzwe kwimika biru bari bafite ibyo bashinzwe byinshi ubwo rero Rutikanga we yarashinzwe mwene kurinda ingoma yarashinzwe kwimika umwami uwo mwiru hageze ahita afata icyemezo cyo kumwami agomba gusubira Rwanda ko yarabonye kuda afashwe bahise bamushyira mu bwato kugira ngo asubizwe Nyamasheke ariko nyine yageze mu bwato ahita yatangiye mu bwato afatwa n'indwara nyine ya mugubahura ariko si indwara n'uburozi yari yarozwe baramuroze ubwo rero Kigeli wa kane Rwabugiri atangira mu rugo bwato umwami w'u Rwanda ugihangange afite yize afite deje ubunyabungo afite igihugu cyari kinini cyane tuzi ko yageraga za mabungo hariya mu kugera kuri rwica zigiye afite za bubandana hamwe ingabo ze zari zarafashe afite kiriya gihugu cya Rufuru na Masisi afite Gisaka afite Ndorwa igihugu cye cyari kinini cyane kinini ntacyo dufite hari nta nubwo tugera kuri bitatu bya kane turi munsi ya turi hagenda turenzeho gato kimwe cya kabiri igihugu yari afite nuko yitaba Imana aratanga nako mwave ku mwami yatanze ubwo hari muri Nzeri igihumbi kimwe magana ane mirongo icyenda na gatanu yatanze inkuru mbi rero ikwira mu Rwanda ku mwami wabo igihangange yatanze umva imihango yose irakorwa nk'uko bisanzwe turayizi kwirabura no kwera itabarizwa rye by'umwami rikorerwa ahantu bita Irutare aho nyine bari baratabarije umwami witwa Kigeli wa gatatu Ndabarasa niwe bakurikira Kigeli wa gatatu Ndabarasa ni Kigeli wa kane ubwo rero Kigeli wa kane niwe mwami urebye wanyuma wabaye igihangange mu Rwanda ku buryo abami bose bari bamukikije bose muri iki gihugu muri aka karere bamutinyaga bamwubahaga ko ngo tuzu ntiyabagaho ibya bihugu ntibyabagaho byari biriho ariko bitazwi ababirigi bari baramaze kugishyiraho cyari ko ngo yari ikozwe n'ababirigi ariko ntiyaranabizi yarazi ubwo se yateraga mu Bunyabungo kandi azi ko ari igihugu cy'ababirigi atabizi we yarazi ko ateye abanyabungo ntazi ko ateye ababirigi iyo ababirigi baza kubimenya barakumirana nabi cyane nuko nyine abirabura barwandaga nk'iyo tubona udukoko turwanira mu ishyamba iyo ufite ishyamba ryawe inyamaswa zikarwaniramo cyangwa ufite fame yawe ntabwo ubimenya ntabwo ubyivanga mubona udukoko turwanira mu nyabazungu icyo gihe babonaga ari udukoko turwanira mu ishyamba niko byagenda nuko rero iyo yarashobokaga yuko rwose Rwabugiri ari kuramba igihe kinini cyane yenda nta ntambara iba yarabaye nyinshi cyane zo kurushusha n'ahandi yaza bataza kumuroga impamvu rero tuzi yuko Rwabugiri yaba ararozwe tuzi yuko mbere yuko ajya mu Bunyabungo yari yarigeze kwikanga uburozi hariya mu karere ka mu Nduga hari ahantu yari yageze kwisha umuntu bamubwiye ko yaragiye kumuroga aramwica avuga ko yaragiye kumuroga ariko mu by'ukuri ahubwo agomba kuba ari abandi bariho bambaye byamara ari bashaka kumuroga babeshyira uwo nguwo yabaye igitambo yazize ubusa abantu benshi bemera ko yazize ubusa rwose ntabwo byiza bimenyekana ko umuntu waba waramuroze cyangwa waramurugesheje ntako naho bajya naho bamumenya ntibabivuga urumva kuba yararozwe ni ibintu byo mu rwego rwo hejuru ariko hari uwo babeshye nyuma bahora gukorewe bamuroze turaza kubibona bimika iyo bajya bimika Rutarindwa hari uwo babigeretseho hari uwo babigeretseho ko ari we wabikoze ariko ubundi
ntabwo ari byo. Nibyo rero uyu mwami Kigeri Rwabugiri yaje kuri gusimburwa na Mibambwe wa Kane Rutarindwa we yayoboye igihe kitagera no ku mwaka hari igihe 1895 gusa. Na gatandatu yarayirangije da. Ku bwami bwe rero nibwo habanira ntambara yo ku rushushu. Ubwo wenda ibyo ngibyo tuzabivuga mu kiganiro cyacu. Dushaka kubivuga butaha ukuntu Mibambwe nawe yorongeye arimbika ibyo aribyo byose. Yari yarimbitswe na Se Rwabugiri ariko yongeye kwimbika ku buryo bw'umuhango kugira ngo nyine none habe umwami wuzuye. Kuko tuzi yuko Mibambwe we yimye muri 1889 yisakiriho ariko akomeza ku mwami ariko atari umwami wuzuye niyo mpamvu hazabaho kongera kumwimika ku buryo burambye nyuma Shuti bakunzi ba KT Radio na harero dusoreje kino kiganiro cyacu cy'uyu munsi rekano ngene nshimire bwana Muvuna Nyambo Apollinaire kuri kino kiganiro hatugejejeho ubaye rero ufite ikibazo ndakwibutsa ko wadusanga kuri page yacu ya Facebook ariyo Umurage w'amateka nge rero wari wabateguriye kino kiganiro nk'abandi Christophe Kivunge mukomeze kunogerwa na gahunda KT Radio irimo kubagezaho naho butaha Red Blue JD.